umwuka w'Imana yaje, sinshobora gusigara uko ndi. Umwuka w'Imana yaje, sinshobora gusigara uko ndi. Anyeganyeza byose ibyari bimboshye, amanagura amarira yanjye yose, ambohora byose ibyamboshye kera, sinshobora gusigara uko ndi. Sinshobora gusigara uko ndi. Yesu ashimwe cyane. Ndabaramukije mbifuriza umunsi mukuru mwiza wa Pentecote, umunsi twibuka imbaraga z'Imana, imbaraga z'umwuka wera. Haleluya. Uyu munsi nagira ngo tuganire ijambo ry'Imana dusanga mu byakozwe n'intumwa, aho tubona gukora ku mwuka wera. Ariko mbere yaho ndabanza mbibutse umwuka wera twahawe n'iki, umwuka wera yaje gute, umwuka wera ku mukristo asobanuye iki. Yesu ashimwe cyane. Umwuka wera tutangira kumva igihe twawuhawe nk'isezerano. Isezerano ry'umwuka wera ryatangiye ubwo Yohana yabatizaga abantu, akababwira ngo ndababatirisha amazi kugira ngo mwihane ibyaha byanyu, inyuma yanjye hazaza unduta ababatirishe umwuka wera n'umuriro. Aho yavugaga iby'umwuka wera Yesu Kristo yari kutubatirisha. Yesu ari mu isi aravuga ngo unyizera, isezerano rindi ngo unyizera amazi, ngo isoko y'amazi y'ubugingo izadudubiza iva mu ndayi. Ngo aho yabivugaga yerekeje ku mwuka wera. Umwuka wera nk'isezerano tuwuhabwa n'igihe Yesu yababwiraga ari kubasezeraho ngo ibyiza nuko ngenda, ngo kuko nintagenda ngo umufasha ntazaza, ngo kandi uwo mufasha azabana namwe ibihe byose, azababwira ibyo nababwiye byose, azabigisha, azababera umujyanama. Aho Yesu yarimo avuga yerekeza ku mwuka wera. Isezerano ry'umwuka wera twongera kuribona Yesu agiye gusubira mu ijuru, arababwira ngo icyakora muzahabwa imbaraga, umwuka wera nabamanukira nibwo muzaba abagabo bo kumamya i Yerusalemu, Yudaya, kugera ku mperuka y'isi. Bivuze ngo umwuka wera ni isezerano, ni isezerano ry'uwizera Kristo wese. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo ntibishoboka ko ab'isi bamuhabwa kuko batamuzi kandi batamwemera. Ni ukuvuga ngo ni isezerano ry'umukristo wakiriye Yesu Kristo. Niba warakiriye Yesu Kristo, iryo sezerano ni iryawe. Iri sezerano rigaruka ubwo Petero bari bakimara kubatizwa mu mwuka wera, ari kubwiriza abantu 3,000 bamaze kwihana. Yarababwiye ngo iri sezerano ni iryanyu, ni iry'abazizera Kristo bose. Iri ni isezerano ryabo ry'umwuka wera. Nanjye ndakwibutsa uyu munsi ko ari isezerano ryawe. Umwuka wera yamanukiye intumwa ku munsi wa Pentecote, twibuka uyu munsi nyine nibwo ngo zari hamwe. Haleluya. Zari mu mwanya umwe, zari zitegereje isezerano, zari ziri kwinginga. Ntabwo batubwira niba bari gusenga cyangwa niba bari basinziriye. Gusa ijambo rivuga ngo naho bari bicaye rero, ntago bari kugenda, ntago zabasanze mu isoko. Umwuka yabasanze mu isoko, yabasanze ngo bari bicaye ahantu, ariko ngo aho bari huzura umushyitsi mwinshi, hanyuma hamanuka indimi zisa n'umuriro, buri wese kuri we, ngo batangira kuvuga indimi. Izo ndimi bavuze icyo gihe bavuga ko ari indimi z'abantu bari baraho ngaho, bari baje muri Pentecote. Ko Pentecote wari umunsi mukuru wahuzaga abantu benshi bazaga hari ku munsi wa 50 nyuma y'imitsima idasembuwe. Ubwo niho baje basohoka buzuye umwuka wera, barimo bavuga indimi z'abandi. Bavuga ngo hari moko 15 yose yumvisha indimi ziwabo. Imana ishimwe kandi Imana ihabwa icyubahiro. Ijambo nagambiriye rero kuzanira uyu munsi ngo tuganire ni urugero rw'imbaraga z'umwuka wera. Ijambo ry'Imana riravuga ngo abayoborwa n'umwuka w'Imana nibo bana b'Imana. Umwuka rero ujya utuyobora, kandi umwuka ugereranywa n'umuriro. ugeranwa n'umuriro. Umuriro ugeze ahantu uratwika, umuriro ugeze ahantu urempoza, ufite imbaraga. Izo mbaraga, umuriro ugira imbaraga. Dufashe umuriro w'amashanyarazi n'urugero, ugira imbaraga zo gucana ibikoresho byinshi, ugacana n'amatara menshi, umuriro ukaza. Dufashe urugero rw'umuriro uyu nguyu uteka, uraza ugacana, ushobora gucana umuriro na zahabu igashonga, n'icyuma gikomeye kigashonga, igiti gikomeye cyane ni abantu kigashonga. Umuriro w'Imana rero, umuriro w'Umwuka ugeze ahantu urazana puissance, imbaraga zirenze zituma
n'ibindi byose biva ho bigashya. Ikindi umwuka wera twamuhawe nk'umufasha, ni ukuvuga ngo iyo Imana ikoreje umufasha nk'uko umugabo Imana yavuze ngo nguhaye umugore nk'umufasha, ni uko yabonaga ko atakwishoboza ubwe. Natwe umwana w'umuntu ntashobora kwishoboza ubwe, umukristo ubwe ntiyakwishoboza adafite umufasha w'umwuka wera. Imana ishimwe kandi Imana ihabwa icyubahiro. Imbaraga z'umwuka wera kandi zigereranywa n'umuyaga. Haleluya. Umuyaga ntugaragara ariko umuyaga ukora efe. Aho umwuka wera ageze nubwo umuntu atawubona ariko ibitangaza byabo biragaragara. Umwuka wera ugera ahantu kanyeganyeza byose, abantu bakanyeganyega mu mitima, abantu bagahinduka, uwari ubaswe n'ikintu runaka cyangwa aboshwe akabohoka mu izina rya Yesu Kristo. Tugiye kubona urugero rukomeye, turasoma mu Byakozwe n'Intumwa ibice 9. Ndagira ngo nkumvishe inkuru y'uyu mugabo dusanga mu ijambo ry'Imana, uburyo yahuye n'imbaraga z'umwuka wera, uburyo imbaraga z'umwuka wera zamuhinduye, uburyo imbaraga z'umwuka wera zakoze imirimo ikomeye. Ukurikiranira iyi nkuru, nubona n'umwanya uri wawe uze kuza kuyisoma cyangwa umara iminsi uyisoma wumve. Iri mu Byakozwe n'Intumwa ibice 9 duhereye ku murongo wa mbere. Ndahasoma hanyuma tuhaganira umwanya muto. Imana ibahe umugisha. Yesu abonekera Sawuli mu nzira ijya i Damasiko, ariko Sawuli akomeza gukangisha abigishwa b'umwami ko bicwa. Ajya ku mutambyi mukuru amusaba inzandiko zo guha abamasinagogi y'i Damasiko, kugira ngo nabona abantu b'inzira ya Yesu, abagabo cyangwa abagore, ababohe abajyana i Yerusalemu. Uwo Sawuli akigenda yenda gusohora i Damasiko, umucyo uramutungura. Wumva ijambo umucyo. Umucyo uramutungura uvuye mu ijuru uramugota. Agwa hasi yumva ijwi rimubaza riti, Sawuli, Sawuli, undenganiriza iki? Aramubaza ati, urinde mwami? Nawe ati, ndi Yesu urenganya, ariko haguruka ujye mu mudugudu uzabwirwa ibyo ukwiye gukora. Abagabo bajyanye nawe bahagarara badakoma, kuko bumvise iryo jwi batagize umuntu babona. Sawuli arabyuka arambuye amaso ntiyagira icyo areba, baramurandata bamujyana i Damasiko. Ubwo yaramaze kuba impumyi, amara gatatu atareba, atarya kandi atanywa. Noneho ngo i Damasiko hari umwigishwa witwaga Ananiya. Umwami Yesu aramubonekera amuhamagara ati, Ananiya. Nawe ati, karame mwami. Umwami aramubwira ati, haguruka ujye mu nzira yitwa igororotse, ushakire mu nzu ya Yuda umuntu witwa Sawuli w'i Taruso, kuko ubu ngubu asenga. Kandi nawe abonye mwiyerekwa umuntu, nawe yabonye mwiyerekwa umuntu witwa Ananiya yinjira, uramubwira ko uramurambikaho ibiganza kugira ngo ahumuke. Ananiya aramusubiza ati, mwami, uwo muntu numvise benshi bamuvuga uko yagiriye nabi abera bawe bari Yerusalemu, kandi nino afite ubutware abuhawe n'abatambyi bakuru bwo kubaha abambaza izina ryawe. Umwami, haleluya, umwami Yesu aramusubiza ati, genda, kuko uwo muntu ari igikoresho nitoranirije ngo yogeze izina ryanjye imbere y'abanyamahanga n'abami n'Abisiraheli. Nanjye nzamwereka ibyo azabazwa nawe, uburyo ari byinshi bamuhora izina ryanjye. Ananiya aragenda yinjira mu nzu, amurambikaho ibiganza, aramubwira ati, Sawuli mwene data, umwami Yesu wakubonekeye mu nzira waturutseho arantumye ngo uhumuke wuzuzwe umwuka wera. Uwo mwanya ibisa n'imboneranye bimuva mu maso, arahumuka, arahaguruka, arabatizwa. Haleluya, haleluya. Yesu ashimwe cyane. Iri jambo rivuze ngo umwami Yesu wakubonekeye mu nzira waturutsemo arantumye ngo uhumuke wuzuye umwuka wera. Yesu ashimwe cyane, kuko Paulo intumwa yabatijwe mu mwuka wera. Byagenze gute? Murumva ko yatunguwe. Haleluya. Yatunguwe n'umuriri. Yesu Kristo afite uburyo akora. Haleluya. Na n'uyu munsi aracyakiza abantu, na n'uyu munsi aracyasanga abantu, na n'uyu munsi aracyafite umugambi ukomeye. Kandi gutungura Paulo, ngo Sawuli, ubwo yitwaga Sawuli atarahinduka Paulo, kumutungura Imana yari ifite umugambi mukuru ko azaba umukozi wayo ukomeye. Umukozi wayo ukomeye si we wasenze ngo azaba umukozi w'Imana, ahubwo Imana niyo yamutoranije. Haleluya. Hanyuma imutunguza umucyo w'umwuka wera. Paulo ngo Sawuli ngo aho yarari akumva ijwi ariko ntabone uri kumuvugisha, aramubwira ngo ndi Yesu Kristo. Amaze kumva ijwi n'umucyo, ngo ahise ahinduka impumyi. Imana itugirire neza. Yesu ashimwe cyane. Aragenda amara iminsi 3 ahantu kwa Ananiya, ngo atumva, atarya, atanywa kandi atabona. Hanyuma atumwaho umukozi w'Imana. Uyu mukozi w'Imana wagiye kumureba yaramubwiye ngo Imana Yesu wakubonekeye akuntumyeho. Haleluya. Bene data, mu bintu bikomeye Imana igikora ikoresheje umwuka wera, kuko umwuka wera ni kimwe ni umwe mu butatu bw'Imana. Nuvuga ngo Imana yabanye mu isezerano rya kera, yabanye n'intumwa n'abantu bayo n'ubwoko bwayo nk'Imana.
hanyuma yohereza Yesu kuza kuducungura. Icyo gihe yari Emmanuel, Imwami, Imana turi kumwe. Ariko Yesu amaze kugenda ko avuze ngo ni byiza yuko ngenda, akahereza imbaraga umufasha Umwuka Wera. Umwuka Wera niwe ubana natwe ibihe byose, kandi ikindi Umwuka Wera akorana na Yesu kuko niwe utubwira ibyo Yesu avuze, niwe utubwira ibyo Yesu akoze. Umwuka Wera yaje abantu bagira impano z'Imana bakabasha kwerekwa. Ibi tumaze gusoma twumvisha hari iyerekwa rikomeye, iyerekwa uyu mugabo yagize Imana ngo Yesu aramusanga mwiyerekwa, aramubwira ati genda ujya hanaha urahasanga umuntu. Ibi ni ibyo Umwuka Wera ajya akora. Umwuka Wera ajya ahagurutsa abantu akabatuma ku bandi. Umwuka Wera ajya akora imirimo ikomeye. Yesu ashimwe cyane. Hanyuma hadusomye ukuntu Paulo nubwo yari afite ibyaha byinshi, birumvikana ngo yari afite impapuro nyinshi zo kujya kwicisha no gufungisha abakozi b'Imana. Yari umuntu uzwi cyane ku buryo abantu benshi mukomeje gusoma izi nkuru hano twasomye kino gice baramutinye, n'abayuda n'abakristo tukaba bari barakijijwe bamaze igihe kinini batamwizera, ari muri bo ariko batamwizera, batamwakira kuko bumvaga ko ashobora kuba aje kubaneka ngo bafungishe. Nkuko nawe washoboye wakiriye Yesu ariko abantu bakaba batarakugirira icyizere bavuga ngo ibyo wabagamo mbere ntibiragushiramo, ahari yaba ari za mico na za ngeso. Ariko reka nkubwire, Umwuka Wera yaje ntushobora gusigara ukuri. Haleluya. Umwuka Wera yakumanukiye ntushobora gusigara ukuri. Ndagira ngo mvugane n'umukristo. Umukristo wese uwumva afite kamera yavanye yari afite kera, ukeneye Umwuka Wera, ukeneye Umwuka Wera. Umwuka Wera yaje ntashobora kugusiga ukuri. Yasanze Sawuli ahava yahindutse Paulo. Haleluya. Ibigaragara nuko yahindutse, ibigaragara nuko uko yarari yahise ahinduka. Yarabanje bimpumyi ku byaha, ku bintu byose yarebaga, ibyo yari yariyumvishije, ibyo yari yaribwiye byose bimuvaho. Amara iminsi 3 ataza ahari. Niko akunda umara gukizwa ukumva uhinduye ubuzima, ukumva nta kintu na kimwe kindi ugitekereza muri bya bindi usize inyuma. Hanyuma Imana irangije imutuma w'umuntu amuramburaho ibiganza ngo aramubatiza yuzura n'Umwuka Wera. Haleluya. Kwifurije nawe kuzura Umwuka Wera. Reka dufatanye gusenga Imana muri aka kanya, ngusabira imbaraga, nanjye nisabira imbaraga. Dusenge Imana kugira ngo izi mbaraga zidusange natwe, atari byo dusoma mu bitabo mu nyuguti, ahubwo bibe mu buzima bwawe. Nawe wumva imbaraga z'Imana zije, nawe ntukomeze kuguma ukuri. Reka dusenge Imana. Ndagushimye Mwami Yesu kuko dushoboje twese kugera kuri uyu munsi mukuru mwiza wa Pentekote. Twibuke imbaraga z'Umwuka Wera wahaye intumwa zawe. Natwe turi intumwa zawe muri iki gihe Mana, muri iki kinyejana nk'uyu mwaka wa 2020, natwe turi intumwa zawe. Tumanurira Umwuka Wera n'umuriro kugira ngo uze utwike kandi uhindure ingeso zose ziri muri twebwe zibasha Mwami kutubuza kugukorera. Uzihindure, ubuhumyi bwose ubukureho, tubatize mu mbaraga zawe z'Umwuka Wera maze utugirire neza. Turagushimye urebye video yose Mana, ndamusengeye kugira ngo kwizera kwe kuzamuke, hanyuma yakira isezerano, kuko iri sezerano wari haye umuntu wese wizera Kristo nk'umwami n'umucunguzi, kugira ngo Umwuka Wera mubere umufasha uzabana n'ibihe byose, abashe kunesha no kuzarangiza neza urugamba ndetse no gukora neza umurimo wamuhamagariye. Icyubahiro kibi cyawe mu izina rya Yesu. Amen. Murakoze. Mwari kumwe na Clemence. Amen.